Ndabasuje mwese mwahise mukurikira BTN kuri uyu mugoroba uyu ni umwanya w'amakuru hagiye kugaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge umusore uzwi ku izina rya Kaboko yapfiriye muri ruhurura ya mpazi ubwo yari ari kwidumbaguza Ndavuga ati vamo n'abandi bitwa barasta nyine bahano iwacu bamutera amabuye ambwa va muri amazi udapfuta duteza ibibazo aranga noneho ndi guteka igikoma nibwo bahise bambwira ati wa muntu birangiye aguye mu mazi arapfa Mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge abantu batatu bafunzwe bakekwaho gukubita gitifu mu murenge Numvise gusa ngo bakubise gitifu ariko kusi n'ubwa mbere bamukubiza n'igihe bamukubite yari haruguru Naho bamwe mu banyeshuri b'abakobwa biga muri groupe scolaire Kaganza iherereye mu karere ka Nyanza baravuga ko hari bamwe muri bo bahisemo kureka ishuri kubera bamwe mu barimu bubatsi ngo bitwaza ububasha bafite bagashaka kubasambanya Hanze y'u Rwanda umunyeshuri w'umukobwa mu gihugu cy'Ubufaransa yemeye ko yabeshyeye umwarimu we bigatuma yicwa aciwe umutwe aya makuru nandi twabateguriye ni ku isaha ya saa tatu z'umugoroba ntimucikwe reka mbaye ikaze mu makuru ku buryo burambuye ni amakuru mugiye kugezwaho nanjye Liliane Iradukunda mbibutsa ko aya makuru yacu mushobora kuyakurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook na Twitter ni BTN TV Rwanda aya makuru reka tuyahere ku kuba kuri uyu wa kabiri urukiko rw'ibanze rwa Gasabo rwanzuye ko idamangiye rya Mugwiza Yvonne afungwa iminsi 30 y'agateganyo kubera impamvu zikomeye zituma akekwa ku byaha ashinjwa idamangiye ashinjwa ibyaha birimo icyo guteza imvururu muri rubanda gukubita no gukomeretsa ku bushake gutesha agaciro ibimenyetso bya jenoside no gutanga sheki itazigamiwe uyu mugore akaba hakana ibyaha ashinjwa kuri uyu wa kabiri ubwo umucamanza yatangazaga umwanzuro ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo bya idamangiye yavuze ko hashingiwe ku bimenyetso bitandukanye byagaragajwe mu iburanisha riherutse hashingiwe ku ngingo ziteganywa n'amategeko na video ya idamangiye nawe ubwe yemeza ko ariye aho humvikanamo amagambo yatuma akekwaho ibyaha ashinjwa umucamanza yavuze ko hari aho muri video yivugira ko hamagarira buri wese uri mu gihugu guhaguruka bagahurira kuri Village Urugwiro bakamagana leta y'u Rwanda kandi ko leta nta yiriho ndetse ko perezida yapfuye bityo abanyarwanda bayobowe n'umuzimu urukiko rwatangaje ko ibyaha idamangiye akekwaho ari ibyaha bikomeye ku buryo hari impungenge ko ngo arekuwe yakomeza kubikora hifashishijwe ikoranabuhanga rutegeka ko akomeza gukurikiranwa afunzwe mu gihe cy'iminsi 30 Mu yandi makuru abahabwa urukingo rwa COVID-19 hano mu Rwanda baramara impungenge abatararufata bavuga ko ngo nta kibazo kirimo ibi bikaba byatangajwe na bamwe mu bamotari bakingirwe icyorezo cya COVID-19 kuri uyu wa kabiri nkuri rambuye na Ndahiro Valens Papi nyine baravuze ngo rutera ngo izindi ndwara ngo yurukingiye ngo ntiwongera ngo kudemara ibintu nk'ibyo nyine ba byaramvuzwe ariko ineza ko byaravuze ngo ntudemara tu niko bavuze ariko nyine giye nk'anje umuntu wizera Imana navuze tese ko atari giye nyine bireba kuva ari ibyabeshe nyine nta kibazo reka ngende baruntera ntago nagendeye mu oya ntago nagendeye mu gahunda yo gutanga urukingo rwa COVID-19 irarimbanyije mu bice bitandukanye ndetse no mu mujyi wa Kigali kuri uyu wa kabiri tariki 9 z'ukwa gatatu abagize icyiciro kirimo abamotari ndetse n'abatwara abagenzi ku magare mu mujyi wa Kigali nibo bahawe uru rukingo aho abatwara taxi moto baruherewe mu kibuga cy'urugaga rw'abikorera PSF asanzwe habera imurikagurisha mpuzamahanga Bamwe mu batwara taxi moto baganiriye natwe bavuga ko ubwoba bwari bwose ngo bitewe n'uko babwirwaga ko utewe runo rukingo ngo adashobora kongera gutera akabaririwe mu rugo abandi bakavuga ko ngo rubagiraho ingaruka zitandukanye Wacu ni ugesera mu murenge wa Ntarama hanyumva kuza kwikingiza abamotari ngo bumva nabi ariko nge nahise mbyumva neza cyane kuko ni ukwirinda muri kota mu ginjiramo wowe ubwawe ukibyumva wabyumvisha uti Fatiraga pfukamunwa n'ubutsanda. Wowe ukibyumva uza kwikingiza mbere yuko bagukingira. Ya, okay. Umutima umva gumeze. Ya, nari mfite ubwoba gusa. Kuko bavuga ibintu byinshi ariko nge ntago nigeze mbitindaho numvise ko ari ukubeshya. Nta nubwo nisaba cyane akibazo. Ibyo uvuga byinshi byari byaguteye ubwoba ni nk'ibiye. Ngo ntago byara ngo ntago ngo nagugeza ku myaka 40
ibintu byinshi cyane ngohorana ngo stress nyinshi ariko twaje gusanga atari byo nabantu batubeshyaga ubutumwa nabaha nuko bagomba kuza bakipimisha ibintu bari kuvuga ntabwo ari byo nibaze twipimishe turwanye icyorezo bararuguteye ya bararunteye kwemeza ko ukingije niki ya hari akantu bampa yaraga code baduhaye tuzajya twerekana ahantu hose tugiye Nano uko biryana nuko abantu bavugaga ngo biraryana ariko nta kibazo eh mpa ndangamuntu ya kabiri okay nge mbonye nta kibazo kuko nahamagaye nabagenzi banje barambwiye ati ntabwo twabonye message muri iyo message nababwiye message nuko uzaha abandi bari quest tubano muri kota mu gikondo cyo nshishikazanje nashimye president wanje kuko namuvugishije ambwira ibyiza abandi burushinge yavuze ngo umuntu yarute iwe bamuteye ngaragagara ariko ntabwo ari byo kuko nabonye ni ukwirinda muteye ku kaboko k'ibumoso baduha n'indi ndangamuntu ya kabiri ariyo code ariko njye nabyishimiye ahubwo ndira iyo code iragufasha iki iramfasha kuko ntabwo nshobora kwandura kuko nikingiye ahubwo abandi bavandimwe bubanje dukorana umwuga w'akazi baze babone ibyiza natwe twafashe hari cyane bari gukata bagasubira inyuma babwiye ngo baze bikingize bakabyanga ariko nta kibazo nabo nibaze none twese twabyitabiye nabo nibaze ntawe ubutumwa nagenera abandi ni ukubyitabira bakaza bakikingiza ntago ruryana naje ngira ngo ni ibintu nyine biryana ariko nta nubwo umenya yuko abana gukingiye akozaho agashinja akubwiye ati cyarari urinde iminota 15 ese ubwo abandi barimo kugira ngo kuza kwifata urukingo ni ubujyanye n'iki subwo urumva nyine ni bya bihuha bica ku mpande ngo ubikingo rutuma ngo utagira gute ngo ubuzima butagira neza ariko urumva nyine ibihuha nyine baravuze ngo rutera ngo izindi ndwara ngo yurukingiye ngo ntiwongera ngo kudemara ibintu nk'ibyo nyine ba byaravuzwe ariko neza ko byaravuze ngo ntudemara tu niko bavuze ariko nyine agiye nk'aho umuntu wizera imana navuze ateze ko atari jyewe jyenyine bireba kuva ari ibyabeshe nyine nta kibazo reka ngende baruntera ntabwo nagendeye mu kibazo oya ntabwo nagendeye mu kibazo usibye abamotari bafite iki cyikango na bamwe mu babyeyi bavuga ko uru rukingo rubateye ubwoba abatarabyara nabo bakavuga ko ngo uru rukingo bafite impungenge z'uko bashobora kuzaruhabwa ariko kubyara bigahita biba muti wamerezayo ibi nibyo Ngarambe Daniel akuraho igihu ku maso abafite imyumvire nk'iyi cyane cyane ababarizwa muri federasiyo y'abatwara taxi moto mu Rwanda Ferwa Kotam ubutumwa twaha abamotari nuko abamotari bafata urukingo kandi banabyishimiye cyane bashimiye leta yacu y'u Rwanda kuba yarebye abamotari ikabatekerezaho ikabakingira mbere abamotari ni abantu batwara abantu benshi ni abantu bahura n'abantu benshi ku munsi umumotari atwara nk'abantu 30 urumva ko rero hari igihe ashobora gutwara umuntu akamwanduza kubera ko nta rukingo afite hari igihe ashobora gutwara umuntu kubera nta rukingo akanduza abantu benshi ariko kuba abamotari bakingiwe mu by'ukuri ni igikorwa cyiza kandi bishimiye nabo bari bakeneye kuko bamwe bari bafite impungenge icyo rero twabasaba ni uko bakirinda baca intege babumvisha ko urukingo atari rwo babumvisha ko urukingo rushobora kugira impinduka ku mubiri wabo ni urukingo rwarebwe na minisiteri y'ubuzima ni urukingo inzego zose zikingije ngira ngo nanjye umuyobozi w'abamotari naherewe nikingiye n'abandi nabo barikingiye rero twasaba kugira ngo abamotari mu by'ukuri iyi fazo ya mbere none yakingiwe n'abandi bazakurikiraho ni bake none bakingiwe ariko n'ibindi byiciro bizakurikiraho nabo ntibagire ikibazo nabo bazakingirwa twabasaba rero kugira ngo n'ubundi babahereze amabwiriza kuba ikingiye kuko kuba yikingiye n'ubundi agumye yambara agapfukamunwa neza agumye wa mutabupurize muri kasike yubahiriza amabwiriza yose yasizweho na minisiteri y'ubuzima igikorwa cyo gutanga urukingo rw'icyorezo cya covid-19 rwatangiye tariki 5 z'ukwezi kwa gatatu ku butaka bw'u Rwanda aho minisitiri w'ubuzima ari mu ba mbere bahawe runo rukingo BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valens Papi Genuine Reflexology Center.
Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo kuko aba bahanga bazihangamura bifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga wa3@nextreflex.com ku mafaranga 10,000 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Sobanuza kuri 0788409964 bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na REG ishami rya Remera. Economic Policy Research Network EPRN ni ikigo cy'amahugurwa n'ubushakashatsi gifasha ababyifuza ibi bikurikira: kubahuza n'izindi nzobere bakungurana ibitekerezo ku bijyanye na politiki z'ubukungu, ubushakashatsi ndetse na consultants; kubongerera ubumenyi binyuze mu mahugurwa; gufasha abakora ubushakashatsi bagahabwa ababafasha mu kunoza ubushakashatsi bwabo mentorship; ndetse no kubafasha gukora publications. Kubifuza ko abanyamuryango ba EPRN mwasura urubuga rwacu wa3@eprnrwanda.org. Ku bindi bisobanuro hamagara kuri 0788 35 76 48 cyangwa 0788 30 51 42. Mushobora kudusura kandi aho dukorera mu nyubako za Kaminuza y'u Rwanda i Gikondo mu mujyi wa Kigali. EPRN, uruhare rw'ubushakashatsi mu kubaka u Rwanda. Alarms Show. Ngaho abasirimu bashopinga ibikoresho byo mu ngo maze ukicara wizeye kutunze karite yayindi guhesha agaciro mu bandi kandi ku giciro kitagusaba ubushobozi buhambaye. Muri Alarms Shop niho usanga za ntebe zo mu ruganiriro, izi zikoze mu ruhu runoze original, intebe wicara mu kavimvira ndetse kakuvura n'amavunane. Tambuka uwakure table manje, utubati, ameza byose biteye amabengeza. Urahasanga n'ibitanda na matora zabyo, garderobe, imashini zimesa, za kwiziniyeri n'ibindi twikurira ku ruganda muri Turukiya. Ese nawe ngo inudusuri icyonzi cy'amasa aragutegeka kugira icyo utahane. Ntiwikange ngo nta mikoro kuko tukorohereza kwishyura. Ntituzuyaza gutanga garanti, twe twizeye ubuziranenge bw'ibicuruzwa byacu. Uguze kandi turamutwaza, yewe tukamufasha no kwinstala ibyo bikoresho. Alarms Shop ni ku Muhima Yamaha wirikiza Nyabugogo ku ruhande rwa House Bank Populaire. Muzakarasira rero iki kinyobwa mutuye kitwa ikosoro. Umugabo ukinyoye rwose abona akanyamuneza, ariko kandi ndabasaba n'ijambo. Kayitara shaho nyumvira iki kinyobwa niba uyu mugabo yakivugira ijambo. Iyi ni ikosora nkanye nka bumuhamya. Ikosora warisanga mu gihugu hose mu mabutike n'amalimentasiyo. Mwizi waza kudusanga aho dukorera i Nyabugogo mu nyubako nshyashya y'Inkundamahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bakane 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 ibyo yose yose. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN. Mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri mu murenge wa Kimisagara ni mu karere ka Nyarugenge, umusore uzwi ku izina rya Kaboko yasanzwe muri ruhurura ya Mpazi yapfiriye muri iyi ruhurura aho ubwo yari ari koga. Abatuye muri aka gace bavuga ko ngo icyateye uyu musore ngo gupfa hari uko ngo yagiye koga yasinze kandi ngo asanzwe atazi no koga. Inkuru irambuye na Celeste Ntawurusha Amaboko. Hari mu masaha ya 3:50 z'igitondo cyo kuri uyu wa kabiri nibwo umusore uzwi ku izina rya Kaboko bivugwa ko ngo yarasanzwe nta kazi agira kazwi, yaje kugwa muri Mpazi mu masaha 4:05 yaramaze gushiramo umwuka. Bamwe mu baturage batandukanye ubwo twahageraga twaganiriye badutangarije ku bijyanye n'uru rupfu rwe. Yamanutse agiye koga kandi yarasanzwe yogera hano hepfo tuvomera. Noneho sisi yari ananyweye ajya kogera hararwo, nge nayo ngiye kugura amata sanga arimo hariya, ndamubwira ko nari muzi, ambwira Kaboko va muri ayo mazi. Arambwira ati mpabuja ntari ibingendi koga, yari ari hejuru atarageramo hagati. Ndavuga ati vamo n'abandi bitwa barasta nyine bahano iwacu.
bamutera amabuye ambwira va muri amazi udapfuta guteza ibibazo aranga yari ananyweye turaje twambwira vamo nago amazi aho hantu harehare nago uziko arisunikiriza yegera imbere ngenzana amatano mu rugo noneho ndi guteka igikoma nibwo bahise bambwira ati wa muntu birangiye aguye mu mazi arapfa nari ndimo hano ndimo ndigikorera barangije barambwira ko dina uyu ni umwana wanjye arambwira ati ma uziko wa mugabo ari muri mazi ntambwira ati mugabo ndatikaboko ntambwira ati buriya yasinze arimo arakaraba arangije nyuma y'umwanya asohoka avuye kugura amata guteka igikoma arambwira ati wa mugabo birangiye aguye muri mazi ngo kandi yahezemo ntambwira buriya yapfuye ntakundi yimanyuyeho mu wenyine yari akinye umupira ngo afite n'isabune abamuterebana bunye n'isabune iruhande yari afite n'isabune arimo aroga twe tukaba tuvuye rugurireye twageze dusanga yaguyemo abaturage bawe ati ko umuntu yaguyemo mpita mbwira mugenzi wanjye kuko nk'umuntu uzi koga nabwo ati n'ubundi ntuzi ikivu ikivu ntiwanyoga nabwo kangiyemo tumukuremo tumukozeho nkifata umuntu numva yarangije ndakurangira agasozi ngo abaturage tumukuremo wati mushyire ku ruhande tubanza kumushyira ku ruhande duhamagara abayobozi nsanze yapfuye nkanze ndukije umuntu numva yarangije mushyire hejuru aho uyu nguyu kaboko yogeraga kandi yahasize imyambaro ye yari yakuyemo yoga isabune agapfukamunwa inkweto n'ibindi bigaragara kuri aya mazi nyuma baje kumukuramo bamushyira hejuru ari naho aba baturage bavuga ko ngo akagombye kugira igikorwa ngo bitabaye ibyo abantu bazabashiraho twebwe ikintu twasaba leta ifite ubushobozi ukuntu yabigenza yadufasha iki cyobo cya hano ikagisibanga ko kizamara abantu ubu nkatwe tubamaze nk'imyaka 25 turi hano ariko kuva imvura yatangiye kuva igasenya hariya niho twatangiye kubona impanuka za ruhurura ariko ubuyobozi budufashije bukatubakira ruhurura nta kindi kibazo tuhafitiye hari abaturage benshi baje gushukamiriza ariko umurambo waje kujyanwa na polisi y'u Rwanda n'inzego zitandukanye ariko nka RIB nazo zari zihari zitangiye akazi kazo k'iperereza gusa ariko nanone mu bayobozi bari bahari nta n'umwe wemeye kutuvugisha yaba umuyobozi w'umudugudu ubwo polisi yatwerekaga ahagaze kugira ngo tuganire nawe yabonye itangazamakuru aranyonyomba uwo ku murenge kandi nawe wari uhari nawe byaje kugenda uko kugeza ubwo abayobozi mu nzego z'ibanze bose muri aka gace banze kugira icyo batangaza kugira ngo twumve ingamba zihari zo kuba abantu bakunze kugwa no kuri mazi ndetse bakanahasiga ubuzima mu masaha ya 6:44 nibwo imodoka ya polisi imaze gushyira umurambo mu modoka ikaba iwujyanye kuwukorera isuzuma hagati ariko abaturage bo bakaba basigaranye icyifuzo cy'uko inzego zagombye kubatabara cyangwa se zikareba igikorwa kugira ngo iyi ruhurura y'amazi ibe yakorwa ndetse ibi bidendezi bavuga ko atari kimwe gusa ahubwo ugera Nyabugogo ubonye ibirenga bitatu ngo hakunda kugwamo abantu barebe uburyo bakongera kubaho nta mpungenge zo gupfira aha kuri mazi mu murenge wa Gitega hafi y'amazi gabanya umurenge wa Kimisagara ndetse n'uwa Gitega ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali nari Seretse na Yurusha Amaboko BTN TV Kaboko Himana himwakire mu bayo reka dukomeze n'andi makuru twerekeza mu ntara y'Amajyaruguru aho nyuma yo kugwa mu bishuko bagaterwa inda zitateganyijwe bakiri bato bamwe mu bakobwa b'abangavu mu murenge wa Nkotsi ni mu karere ka Musanze barasaba bagenzi babo kuba maso ngo bakirinda bashuka kugira ngo nabo batazagwa mu mutego nk'uwo baguyemo ni mu gihe ubuyobozi bw'umurenge wa Nkotsi buvuga ko ngo nubwo aba bana b'abakobwa bahuye n'ibibazo byo guterwa inda bakabyarira iwabo ubuyobozi bukomeza kubakurikiranira hafi no kubafasha kudatakaza icyizere cyo kubaho Gaston Nirembere Undi nari niga mu mwaka wa 4 secondaire. Kewe banenda nkiri umunyeshuri bwo nshikiriza amashuri kubera ibyo ngibyo kuba naratwaye inda. Nari ngeze mu wa 3. Yari maze kuyitwara mu wa 4 yanyi hakanyaragenda. Kuba benshi muri bo baratewe inda n'abanyeshuri bakabyara bakiri bato bigatuma bahagarika amasomo yabo ahani haba abana b'abakobwa bo mu murenge wa Nkotsi w'akarere ka Musanze bahera bagira inama bagenzi babo b'abakobwa kuba maso bakirinda kugira ngo nabo batazagwa mu bishuko nk'ibyo baguyemo bikabaviramo guterwa inda zitateganyijwe yewe nahuye n'umusore turaganira ariko ntabwo nakekaga yuko twagera kuri iyo ngingo yewe yampaye inzoga ndanywa ndasinda ariko kubera yuko ntari nsanzwe nk'inzoga yarabimpatiriye ndanywa nasinda navuga ko ari nk'ihohotera impaye inzoga ndanywa ndasinda
kugeza aho wankoresha ibyo ashaka nibuka byabaye. Nyine nkimara gutwara inda, nagiye mpura na bagenzi banjye bakampa kato baturiya yatwaye inda y'indaro, ntabwo bishoboka yuko yakongera kuganira natwe, bityo nanjye nkumva yuko ntashobora kuganira nabo, nkahora nigunze. Ubundi nari niga mu mwaka wa kane secondaire. Yego. Ubwo nyine nza guhura n'uwanteye inda, duhura nyine anshuka akazangira umugore, ariko birangira nyine bitabaye insanga yarambeshaga umugabo. Ubwo nyine ntabwo yaje kumfasha, nahise mva mu ishuri. Ubwo bigeze aho nyine ubwo buzima nyine mbona ni ibintu mbona nyine mbona mu gihe nari ntwite nabonye ari ibintu bigoye cyane, kuko nabonaga ari ubuzima butoroshye, mvuga ati si umwana nzamwambika iki kisatanyiseho. Ubwo nyine mbaho gutyo najya mbona ikiraka nkagikorera, nkabona kugira umwana abona icyo yambara, nanjye wenda mbona isabune n'amavuta n'umwambaro. Nyuma yo kunyura mu bwo buzima butoroshye kandi bwababereye isomo, aba bana b'abakobwa bahuye n'ibyibazo byo guterwa inda bakiri bato baragira inama bagenzi babo yo kwitwararika ndetse no kurinda ibishuko bya bamwe mu basore n'abagabo, kuko ngo abenshi baba bagamije kubicira ubuzima bwabo bw'ejo hazaza, dore ko ngo iyo bamaze kubatera inda benshi babihakana ndetse bakanabatererana. Gusa nabwira abakobwa bagenzi banjye kuzajya birinda kugwa mu bishuko nk'ibyo ngibyo, nko gusura abahungu cyangwa se kuba baganira birenze. Inama nagira mbere yo kumenya umuntu bakundana, guma kumanza yashishoza uwo ari we, ukirinda n'ibishuko, ukajya yirinda no gutaha nijoro. Nubwo bahuye n'ibibazo byo guterwa inda ndetse no kubyara bakiri bato, baravuga ko bataheranwe n'amateka y'ubuzima banyuzemo, ahubwo ko bafite intumbero yo gukora bagamije kwibeshaho no kurera abana babyaye, hanyuma ubuzima bugakomeza. Mfite intumbero yo korora, noneho ingurube zanjye zamara kubyara nkagurisha, nkaba nabasha gusubira ku ishuri, nkakura mu minerivari no mu rugo bari kumfasha guteza imbere muri ubwo buryo. Intumbero mfite ni iyo kurera umwana wanjye agakura, yamara gukura nkamushakira imibereho akazabaho neza, ntabe nkanjye mbese nkamwigisha akiga nta kibazo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nkotsi Hanyurwa Bakete Honeste aravuga ko nubwo aba bana b'abakobwa bahuye n'ibibazo byo guterwa inda bakabyara bakiri bato, ngo ubuyobozi bugerageza kubegera bukabaganiriza bufatanyije n'ababyeyi babo, ari nako bubahumuriza, ariko kandi ngo bukanabafasha ku bijyanye n'imibereho yabo ndetse n'iy'abana babyaye. Icyo dukora ni ukujya mu miryango yabo tukabaganiriza, ndetse bamwe tukabatumaho na hano mu nama kugira ngo tuganire nabo turebe uko ubuzima bwabo buhagaze, ndetse haramuka hageze n'inkunga iboneka bakayiterwa kugira ngo nabo bumve ko turi kumwe nabo, ndetse akabaho no kubaganiriza by'umwihariko ku bijyanye no kwita abana no kwita ku bana baba barabyaye, kugira ngo bumve ko nta gikuba cyacitse kandi ko turi kumwe nabo igihe ku kindi, kandi igihe batwitabaza cyose duhari kugira ngo dufatanye nabo, dufatanye kurera abo bana ndetse tubafashe nabo mu mibereho yabo ya buri munsi. Ikibazo cy'abana b'abakobwa baterwa inda bakiri bato gikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu, nubwo inzego z'ubuyobozi zigerageza gukumira, gukurikirana ndetse no guhana ababigira mu ruhare bose. Byumvikana ko ari ikibazo kigomba gukomeza gushyirwamo imbaraga kugira ngo gicike burundu, nubwo hari aho bivugwa ko bamwe mu bana b'abakobwa nabo batungwa agatoki ko bashobora kuba babigira mu ruhare ruziguye cyangwa se rutaziguye. Bikaba bisaba ko hagomba ubukangurambaga ndetse no kwigisha bihoraho bigizwemo uruhare na buri wese, baba ababyeyi, urubyiruko ndetse n'ubuyobozi. Gasto Nirembere, BTN TV. Arakoze mugenzi wacu Gasto Nirembere. Tuvuye mu ntara y'Amajyaruguru, reka twerekeze mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyanza. Bamwe mu bana b'abanyeshuri b'abakobwa biga muri groupe scolaire Kaganza iherereye mu murenge wa Mukingo ni mu karere ka Nyanza, bavuga ko muri iki kigo hari bamwe mu bana b'abakobwa bahisemo kureka ishuri bitewe ngo na bamwe mu barimu babo bubatse ingo bitwaza ububasha bafiteho ngo bagashaka kubasambanya. Ubuyobozi bw'umurenge wa Mukingo buvuga ko ikibazo butari bukizi, ariko ko ngo bagiye kugikurikirana. Mahoro Samson. Ni mu kagari ka Kiriri mu murenge wa Mukingo ho mu karere ka Nyanza, ahavuga inkuru ya bamwe mu banyeshuri bahitamo kuva mu ishuri batinya kurebwa cyangwa kugirirwa nabi n'abarimu babo, nyuma y'aho abo barimu babatereta rimwe na rimwe bakababwira ko ngo babakunda, ngo babangira bagatinya gusubira ku mashuri ahanini banga kurebwa nabi n'aba barezi babo. Umwe mu bagana na BTN TV utashatse ko amazina yatangazwa, yatubwiye ko ngo aba barimu babashukisha urukundo ndetse n'ubushobozi baba babafiteho, kandi ngo akenshi ugasanga ababikora ari abagabo bubatse ndetse bafite imigigango.
akomeza avuga ko ngo yahawe kenshi gahunda na bamwe mu barimu be nyuma yo kubitekereza wanga kuryamana nabo ngo ibyamuviremo no kuva mu ishuri. Yahamirije BTN TV ko hari bamwe mu bana bemera kuryamana n'aba barimu kugira ngo bashe gukomeza amasomo yabo. Anavuga ko ngo aba barimu banabashukisha zimwe mu mpano maze ngo bakajya kubasambanyiriza muri kamwe mu dusantere turi muri aka gace. Bagerageza kuba bafata abanyeshuri igitsina gore bakaba babashyigikisha yenda uko baba bayobora bakabakubwira ko bagukunda kandi mu by'ukuri nyine usanga bakubeshya bitewe n'ukuntu baba bafite ni umugabo afite ubugore aba ugiye kugereranya usanga ko ari cyo kubeshya cyangwa ushaka uko mwaryamama. Umwarimu witwa Fabiye akaba hari n'undi witwa Basaraga abangaba nibo babashije kuba babigerageza kuba njye barabimbwiye ngerageza kuba nababwira ati rero ngiye ntabwo byakunda bagumeze nyine kumatiza ndangije nyine ndababwira ati oke nta kibazo nzabitekerezaho bazi ko na gahunda y'uko tuzabonana ari muri wikendi isabato njyewe nyine kubera ubwoba nari mfite n'ukuntu nari nabitekereje nkareba kure nkavuga ati ni umugabo nta kindi yaba ntegereje uretse kuba kwa samana ejo yamenya akamwirirana nyine ngewe ubwo by'uko nabireka yavuga ko kuba nasubira ku ishuri usanga yenda mu rugo baranamwiriranye ugasanga future yanjye irapfuye ibintu nari naratekereje ko nageraho ugasanga ntabwo mbi abo bana bandi rero bo barahari yenda kuba bavuga ngo ntabwo baba bareretse ishuri ntabwo baba bareretse bo bari kujya ku ishuri nyine barabikora nk'uko nyine bakaba babikora ariko bakaza ku ishuri. Uyu munyeshuri asaba inzego z'ubuyobozi gukurikirana iki kibazo ndetse akagira abanyeshuri bagenzi b'inama zo gukomeza kwihagararaho kuko ngo kuryamana na bamwe mu barezi babo byashyira ubuzima bwabo mu kaga. Yabwiye BTN TV ko hari abana bamwe bagenzi be batwite nyamara ngo bakomeje kubihishira. Nyine nko kuba yakugurira icyo cyayi cyangwa akaba yaguha amanota cyangwa akaguha amafaranga cyangwa akagurira nk'iyo saha nta kindi nyine ntabwo bandeba neza niyo mpamvu nk'ubu tugiye kujya muri egizamu kuko nk'ubu uko narabangiye ihandi usanga barambwiye ati tutagusabiye rumvaye ngo bakwirukane burundu ntandi nayo inama aho uzagira nsaba ubuyobozi nyine nuko bakurikirana bakaba babasha nyine kuba bakwigisha abo barimu bakaba babasha nyine kuba banaganiriza abanyeshuri nabo kugira ngo nyine babashe kwirinda kuko hari abana benshi nyine baba barabigendeyemo nk'ubu hari abana benshi baba baratwaye inda abandi bana 15 gusa bo ntabwo ndabamenya amazina abandi nyine bagenzi babo nibo bagenda bavuga ko baba nabo baba bafite ikibazo cyo kuba bafite inda nyine nabasaba kuzajya bamenya kuvuga oya harimo uwitwa Fiona Enanipa nyine igihe icyo kibazo kizaba cyakemutse umuyobozi ushinzwe amasomo muri groupe scolaire ya Kaganza yabwiye BTN TV ko aya makuru batari bayazi ariko duhamiza ko ngo aya makuru bagiye kuyakurikirana ndetse bakaganiriza abarezi anasaba abanyeshuri b'abakobwa gukomeza kwitwararika. Icyo tugiye gukora ni uko tugiye kwegera abarimu tukabaganiriza tukabibutsa inshingano zabo zirebana n'uburezi n'uburere batanga ba mu kigo. Icyo twakoze ni uko twahamagaye ababyeyi be kugira ngo bakurikirane icyo kibazo cy'uwo mwana bafatanyije n'inzego zibishinzwe. Aba bana rero ikintu tubakorera ni uko hano dufite umuntu ushinzwe inzego z'abagore akora hano umuntu ushinzwe inzego z'abagore ku rwego rw'umurenge n'isenefu hari ibiganiro ajya ategura akabiha abana bibashishikariza kwirinda gutwara inda zitateganijwe afatanyije n'ushinzwe imyitwarire. Icyo kiganiro kiba kabiri mu gihembwe. Ku murongo wa telefoni BTN TV yagejeje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukingo Nkurikiye Umukiza Jean Marie Vianney atubwira ko iki kibazo batari bakizi ngo gusa aho bakimenye bagiye kugikurikirana. Ubwo ayo makuru ni ubwa mbere nyumvise ariko ubwo uyambarije buriya ashobora kuba hari ubwo tubimenye rero tugiye gukorana n'ubuyobozi bw'ishuri turebe nimba hari abana baba bafite ikibazo tunabaze ko dufite abafatanyabikorwa bajya babafasha kubigisha mu bijyanye n'ubuzima busanzwe bwo hanze atari ubwo ku ishuri. Umwana tuzi utwite n'umwe
kanda uburyo afatwamo ubwo ko ari benshi bwo guhenda bari abandi batabigaragaje urabona ko bamaze hafi umwaka batiga hanyuma turamwegera dukoresheje karabu ziyasanzwamo mu icyo bita dreams ikunda gushishikariza abana ubuzima bujyanye n'imyororokere aragaruka ubwo bafashwa mu buryo busanzwe nyine nk'umubyeyi kujyanye no gukumira iby'abana baterwa inda cyangwa se batwita hari amakarabu bagenda bigishirizwamo kandi ubona yuko hari umusaruro byatanze iyo hino mu gihugu akunze kumvikana umubare munini w'urubyiruko rukunze gushukishwa impano rugashorwa mu busambanyi ariko si ibisanzwe kumva abarimu bitwaza ububasha bafite ku banyeshuri bashinzwe kurera maze bakabashora mu rukundo rugamije ubusambanyi. Iyi ni BTN TV muri groupe scolaire ya Kaganza mu karere ka Nyanza. Nje ndi Mahoro Samson. Mu Rwanda tunashyira mu bikorwa ibyifuzo by'abakiriya bacu uruganda rwenga inzoga z'amoko bwa Jini rwa Ingovu General Limited. Ubu twamaze kubashyirira ku isoko ubundi bwoko bubiri bwa likeri zacu harimo nka New House, Hometown zije zunganira zari zisanzwe ku isoko arizo nka Nguvu Jini, Castro Jini, Medali, Rabiant Jini, Ridi Warage, GNC, Crab Whisky ndetse na King Voduka. Nabyo mwifuza gucuruza likeri za Nguvu Jini Limited mwaduhamagara kuri telefone ngendanwa 07 85 30 81 52 cyangwa 07 78 30 52 52. Byoherwe n'ibinyobwa bya Nguvu Jini Limited. Igisubizo cy'inzozi zawe. Seconds. Very close to a 5-second count. It. Mid-court. Down to Johnson. Oh! Nawe niba wifuza gutsinda nyarukiye ku rubuga rwacu w'eshatu akadomo play gorilla games akadomo.com udownloadinge application zacu sportbook ndetse na casino gorilla games you bet it's fun mu buzima bw'umuntu gira ubuzima buzira umuze kuko ubuzima buzima nicyo gishoro. Ivuriro garuka ku mwimerere rifite umwihariko muri reflexology massage ndetse no kukuvura hifashishijwe ibiribwa ibizwi nka nutrition treatment. Igisubizo cya byose muradusanga mu karere ka Kicukiro ku gahanda kerekeza Niboyi kuri dodani ya mbere ahateganye na Ramani. Dukorera mu nyubako ya Moriya House. Ku bindi bisobanuro wakwifashisha telefone ngendanwa 07 88 39 31 21 cyangwa 07 78 30 62 62. Garuka ku mwimerere gira ubuzima buzira umuze. Oye buzima. Alo, Emma, sava, umeze neza? Sava keti. Oya shanje nako meze neza pe. Njanje zirite, what happened? Ni kuvuga ngo urabona byanze nakubwira byanze byo kujya hanze kwiga hanze biri kwanga n'ubushize abateka mutwe banugiye bantira ndi mafaranga ibintu byancanze mbese nako bimeze neza. Oya imaru aseka. Don't tell me. Mm. No, ntabwo uzi Pend Africa Smart Services. Pend Africa, what's that? Pend Africa Smart Services. Niyo kampani yonyine rukumbi ishobora kugufasha muri icyo kibazo ufite. Okay. Starting from admission, visa, air tickets,
ikanagufasha no kwa ushobora kujya kwivuza amahanga mu gihe ufite ikibazo cy'uburwayi. Oh, okay. Wow. That's nice. No. Check on the website. It's www.endafrica.net.rw. Yeah, sure. Okay, hold on. Kubindi bisobanuro nyarukira Kimironko hirye gato ya gari mu nyubako ya Promise House etaje ya kabiri mu muryango wa kane. Maxoline n'uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ni inga bifasha inyubako izirinda ibiza byose byabiva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master tubakora andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga handi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 894. Maxoline. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN. Reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba ho mu karere ka Gatsibo. Umwana w'imyaka 13 wo mu karere ka Gatsibo yateye igisongo mugenzi we w'umukobwa w'imyaka 12 bari kumwe bagiye kwahira. Uyu mwana w'umukobwa ahita apfa. Ubuyobozi bukavuga ko ngo uyu mwana wateye mugenzi we igisongo kuri ubu yashyikirijwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo harebwe icyo amategeko ateganya. Ibarusha impuhwe biwe Kikeve Christian arakomeza n'inkuru irambuye. Ibi byabaye ku mugoroba wo kuri uyu wa munani werurwe 2021 bibera mu mudugudu wa Tsima, akagari ka Mpundwa mu murenge wa Gitocyo mu karere ka Gatsibo. Uru rupfu rwabaye nyuma y'aho umwana witwa Majyambere Jean Claude w'imyaka 13 y'amavuko mwene Manishimwe Daniel na Mukandamage Claudine yateye igisongo ku ijosi umwana witwa Umuhoza Charlotte w'imyaka 12 mwene Twizeye Imana na Nyiratwaza Sorina ahita apfa. Ngo bakaba barimo bakina ari abana batatu bamututse atera igisongo gifata uyu Muhoza Charlotte ahita hasiga ubuzima. Nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitoki Mushumba John yabitangarije BTN TV. Bafite imyaka 13 we yateye igisongo witabye Imana afite imyaka 12 we yari umunyeshuri yiga mu mwaka wa kabiri ngira ngo wishyigiye gukurikiraho yaba uri gukurikirana uruhare rw'ababyeyi nasoza ikibazo cy'ubutabera gukurikirana n'uzana uruhare rw'ababyeyi gukoresha umwana yaba ababyeyi yaba abamukoreshaga aho bose baguma gukurikiranwa kuko hari amategeko ahana abantu b'abantu bakoresha imyaka abana bafite imyaka itari yuzuye imyaka y'ubukure. Icyo numva cyakurikiraho naho nyakwigendera we umva bamujyanye mu bitaro bya Ngarama kumukora autopsi. Ubundi ibyo ntibyemewe rwose gukoresha umwana cyane cyane noneho ari umunyeshuri akamukura mu ishuri ndetse no gukoresha umwana utuje imyaka y'ubukure. Amashuri yarubatswe hubatswe amashuri menshi buri kagari karimo ishuri ritari hafi y'ishuri rimwe. Nta n'ikiguzi gituma umuntu yakura umwana mu ishuri igihe isaba kujya ngo umwana yige. Nta mpamvu rero n'imwe rwose utwaye muri kampanyi yo kujya dusubiza abana mu mashuri ubwendo yari ataragerwaho cyangwa amakuru yari ataramenyekana. Ariko ikiriho ni uko nta mubyeyi rwose ukwiye gukura umwana mu ishuri, yaba umukoresha ndetse n'umubyeyi warebera umwana agata ishuri. Ari kampanyi yo gukuruza amashuri amaze kuboneka menshi nta kwa kwitwaza none bavuga ngo aragenda urugendo rero atuma atiga. Hari uburyo bwose bushoboka kugira ngo umwana abe yakwiga. Yego. Rero nta rwitwazo uzajya bifatirwa n'ubundi azajya kwicanwa n'amategeko akora hari. Azajya amuhana yaba umubyeyi wagizeho uburangare bwo gukura umwana mu ishuri ndetse n'umukoresha umuhakazi abona ari umwana w'uruhinja utuje imyaka y'ubukure. Yego. Rwose nawe azajya abihanirwa. Uyu mwana w'umuhungu w'imyaka 13 y'amavuko wateye mugenzi we w'umukobwa w'imyaka 12 y'amavuko igisongo wari n'umunyeshuri kuri ubu yabaye ajyanywe kuri RIB mu gihe hagikorwa iperereza. Akaba yari n'umukozi mu rugo rwo kwa Kimonyo Tarsise. Tukaba twabibutsa ko ingingo ya 54 mu gitabo cy'amategeko ahana y'u Rwanda iteganya ko umwana ukoze icyaha ari hagati y'imyaka 14 ndetse n'imyaka 18 y'amavuko iyo ahamijwe icyaha ahanishwa igifungo cy'imyaka itari munsi y'icumi ariko itarenga 15 iyo yari guhanishwa igifungo cya buru ndetse n'igihano kidashobora kurenga kimwe cya kabiri cy'igihano yagombaga guhanishwa iyo yari guhanishwa igifungo kimara igihe kizwi cyangwa se igihano cy'ihazabu. Ni mu gihe umwana uri munsi y'imyaka 14 ni ukuvuga guhera ku myaka 13 kumanura nta bihano bimuteganyirijwe ahubwo aganirizwa. Ibarusha imwe biho Kikeve Christian, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Numvise gusa ngo
Arakoze barusha impuhwe bihoye ikipe ve Christian katugaruka no mujyi wa Kigali aho mu murenge wa Kigali ni mu karere ka Nyarugenge abana batatu bakurikiranwe ho gukubita gitifu mu murenge wa Kigali abaturage muri aka gace bakavuga ko ngo atari ubwa mbere uyu muyobozi akubitwa inkuru irambuye na Ndahiro Valence Papi Numvise gusa ngo bakubise gitifu ariko kusi n'ubwa mbere bamukubiza n'igihe bamukubite yaraharuguru rero sinakubwira ngo naba mbizi ubwa mbere bamukubise pe Amakuru y'ikubitwa ry'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali yamenyekanye ku mugoroba wo kuri iki cyumweru tariki 7 z'ukwa gatatu umwaka w'2021 ngaho yakubitiwe na Rubeje mu mudugudu watujwemo abakuwe mu bice bitandukanye byafatwaga nk'amanegeka aho uyu mudugudu ufatwa nk'umudugudu w'icyitegererezo mu mujyi wa Kigali ku murongo wa telefone bamwe mu baganiriye na BTN TV bagaruka ku cyatumye uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali akubitwa na bamwe mu bana b'urubyiruko batuye muri uyu mudugudu umugitifu yafashe uwo mwana aramubwira ngo ko nta gapfukamunwa wambaye umwana aramubwira nta hantu kure ngiye gukatira hano njye mu rugo mpite nkambara kuko ni mu mudugudu ntabwo yari yigeze arenga kuri robine ahita amubwira ati ngwino hano umwana amubwira ati se njyewe kumfashe nyine yahise amufata mu mukandarandi umwana w'umukobwa kumufata ikariso ugahita uyizamura hejuru iki n'iki ibintu byose yahise abishyira hanze nyine yamwambitse ubusa umwana amubwira ati se kunyambitse ubusa mu muhanda nuko nambaye agapfukamunwa nta musaza w'abaraje asanga yamwambitse ubusa ku muhanda noneho gitifu amubwira ati njye ntabwo namurefura atambaye agapfukamunwa musaza we agakubita akaboko avuga ati rekura mushiki wanjye kwambara agapfukamunwa noneho mushiki we ahita amwishikuza amubwira ati ndekura ntujye kwambara agapfukamunwa ntabwo wakomeza kunyambika ubusa hano hantu amwishikuje umusaza we barirukanse nyine noneho gitifu abirukankanye undi muhungu arabitambika mwari muzi ko ari umu ari gitifu twari tubizi ko ari gitifu noneho abo bana barataha batashye babonye bataje kuhafata bako biga ejo mu gitondo bajya kwiga nyine gitifu yabasanze mu ishuri nta n'umubyeyi yabwiye abasanga mu ishuri n'abadaso biwe abakura mu ishuri abajyana kuri polisi n'amapingu kinini ibi byatumye tujya muri uyu mudugudu wa Norvege kugira ngo twifatire amakuru y'amashira kinyoma bamwe mu baturage bavuga ko badashobora kugira icyo batangariza itangazamakuru ngo kubwo impamvu z'umutekano wabo ngo dore ko abo mu muryango w'izi nsoresore nabo bashobora kubiraramo usibye no kuba kubita bakaba banahatakariza ubuzima bamwe mu bemeye kuvugana natwe nubwo hari umugabo wari wambaye imyenda ya kositimu yagendaga abuza abaturage kugira icyo badutangariza batubwiye ko umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ngo atari bwo bwa mbere akubitiwe muri uyu mudugudu ngo dore ko muri uyu mudugudu hakomeje kugaragara urubyiruko bafata nk'ibihazi numvise gusa ngo bakubise gitifu ariko kusi n'ubwa mbere bamukubiza n'igihe bamukubite yaraharuguru rero sinakubwira ngo naba mbizi ubwa mbere bamukubise pe ngiye rero hano harimo abana mbona bafite imyitwarire batari beza ariko si bose umukobwa umwe atukisha bose natwe baduha isura mbi usanga batwandagaza mu buryo butari bumwe ntabwo ari twese ariko amakuru nabonye nanjye nari nzamutse mvuye mu kazi kanjye k'agataro nsanga hano hari abantu benshi harimo umukobwa uri kwisararanga cyane ariwe bavuga ko yatutse gitifu nsanga nyine bamubabaje bamututse ntago mbizi uri bubaha amakuru undi mubari bahari nabo barayatanga ariko hari n'igihe gitifu bigeze kumutoborera imodoka hano kuri bonani byagenze bite njyewe nari iwanjye ariko nta hantu nkunda kujya ariko ibyo bintu narabyumvishe hariya muri za ngo niho bayitoboreye abo bana ariko ibigaragara hari abana muri aya mataje bagerageza kwitonda ariko abandi bakabareba isare bazatuma n'abandi babigenderamo kandi abandi bitonda noneho ubona hakorwa iki kugira ngo abo bana bagire indangagaciro za kimuntu bareke urwo rugomo bareke kwigira ibihazi nk'uko abitubwiye ubwo abayobozi nibo bazifatira ingamba twebwe ntabwo twabimenya
ku murongo wa telefone tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge bwana Niyibizi Jean Claude. Nawe yavuze ko atakubiswe n'uru rubyiruko ngo ahubwe icyabayeho ari uko bamusuzuguye ndetse bagashaka no kumuciraho imyenda. Ko abantu nyine bakabye inkuru ntago bankubise nk'uko babivuga, ariko nanone imyitwarire bagaragaje imbere y'ubuyobozi bari buhari yo kubahuka ubuyobozi, kubera ko buri mu kazi icyo ni icya mbere turagenzura ishyirwa mu bikorwa ry'amabwiriza yo kwirinda corona, abambaye agapfukamunwa, social distancing, abakaraba. Haboneka umwana wagaragaye atambaye agapfukamunwa avuye aho batuye ye mu muhanda, musaba yuko agomba kugenda akambara agapfukamunwa. Arasuzugura agaragaza yuko badashobora gukambara ko yigire ku se kugiye guhura n'abantu kubera icyo utambara agapfukamunwa kandi uvuye iwanyu. Arasuzugura avuga yuko ubuyobozi nta kintu buvuze, nta buyobozi buhari. Noneho wenda nagira ngo wenda nta nubwo nzi, ariko numva kugeza iki gihe nta muntu n'umwe utazi ko kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyo cyorezo ari ngombwa. Ntabwo byari kuba ngombwa ngo ni uko ari egizekitifu, ariko abandi bayobozi babo baramubwira ati iyo nguwe ni egizekitifu arimo arakubwira ibyo ugomba kuba wubahiriza mu nyungu zawe, genda wambara agapfukamunwa. Barabyanga rero yitera hejuru, byabaye ngombwa ko dushaka kumufata kugira ngo tumushyire ku ruhande tumwigishe, arabyanga atangira gushaka kumufata mu ijosi. Kuvuga rero ibi ngibi ni ukubaha uko ubuyobozi, uretse n'umuyobozi n'umuntu uwo ari we wese, umuntu ukuruta ukwiriye kuba umwubaha, nta n'ubwo ari ukuvuga ngo ni umuyobozi. Tumubajije ku kijyanye no kuba mu ijoro ryo ku itariki ya mbere 2021 ubwo bari bari mu byishimo bya bonane ko hari abamutoboreye imodoka n'ubusanzwe muri uyu mudugudu, aya makuru yo yayemeye nta gushidikanya. Byabayeho n'ubundi twari turi muri enforcement yo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo, n'ubundi aho ngaho harimo urubyiruko rumwe, ntabwo navuga ngo ni benshi, ariko harimo bamwe ubona bafite imyitwarire mibi itari myiza, ariko nanone ukora assessment ugasanga biraturuka mu miryango yabo, mu babyeyi babo nabo ugasanga bafitanye amakimbirane. Baravuga rero ngo uwiba ahetse abayigisha wo mu mugongo, uburere buruta ubuvuke. Nimba ababyeyi ubwabo batumvikana, urumva ntago bagira uruhare mu kugira gute mu kuba bakwigisha abana babo. Icyo gihe rero n'ubundi twakoze ubwo bukangurambaga kugira twari mu gusoza impera z'umwaka, urumva ko nta celebration yari yemewe, ariko ukayikorera iwawe mu rugo utagiye gusohoka kugira ngo wegerane n'abandi. Icyo gihe rero byabaye bo bakoze ibinyuranyije n'ibya n'umurongo wari uriho, bajya gushaka kuza mu muhanda kandi baza ari group. Byabaye ngombwa rero yuko tubabuza, bamwe bagira agresiyo ku buyobozi bwari buhari kumwe n'inzego z'umutekano. Icyo gihe byabaye ngombwa hari abo dufata, hari n'abaraje kuri stade icyo gihe, ariko mu gihe twabikurikiranaga kubera ko hari n'aparitse imodoka, bamwe muri urwo rubyiruko nyine navuga ngo rubi baragiye imodoka yanjye bayivanamo umwuka. Amapine yose uwabikoze? Oya, ni ipine imwe. Twashatse uwabigizemo uruhare, twahise tumubona kubera ko yahise asa nk'ucika. Icyifuzo cy'abaturiye umudugudu wa Noruveje ndetse n'abawutuyemo ngo ni uko urubyiruko rwaho rwakagombye kuza rukajyanwa mu bigo ngororamuco, ngo kubera yuko banywa inzoga n'ibiyobyabwenge birimo itabi ry'urumogi bigatuma aba bana bagenda baba ibihazi, n'aba babyeyi bimukanye ngo ari bazima kuri ubu bakaba bafite impungenge z'uko benshi muri bo bamaze kwangirika. BTN TV mu murenge wa Kigali wo mu karere ka Nyarugenge, Ndindahiro Valens Papi. Tukiri mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, umuturage witwa Uwera Diane haravuga ko yakorewe hakarengane n'ubuyobozi bwamusenyeye inzu yaguze, kandi ngo nyuma yo kuyigura ubuyobozi bukamusinyira ku masezerano y'ubugure. Ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali bukavuga ko ngo uyu muturage yaguze inzu agashaka kuyongera ingano ikaza gusenywa mu kajagari. Muri Rambi na Semigabo Janvier. Ngiye ndavugisha ukuri, turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba, ntabwo muvumba nta purampa, ariko baramurenganyije yatanzaye agira ngo yiteze imbere
none baje kumuhohotera. Ni mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali avuga inkuru y'umuturage witwa Uwera Nadine uvuga ko inkunga yo kwiteza imbere yahawe abagore nabo yamugezeho kandi akayikoresha neza akabasha kuyibyazamo inzu iciriritse yaguze ndetse ngo n'ubuyobozi bukanamusinyira ubwo yakoraga amasezerano y'ubugure nyuma ngo ikaza gusenywa ibintu avuga ko ari akarengane yakorewe n'ubuyobozi. Nitwa Uwera Nadine ntuye mu kagari ka Kigali mu murenge wa Kigali umudugudu wa Ruhuye. Njyewe ndi umuntu baje gufasha bamuha amafaranga 150,000 muri ba badamu bahaga amafaranga. Ubwo ayo mafaranga nayakoresheje neza nshingamo na depo y'amakara, amafaranga nyakoresha neza aza kunguka nkuramo 1,300,000. 1,300,000 naje kugurira umuntu wari waguze akazu nawe arakagurisha k'amabati 5 nkagura 1,300,000. Uwa mbere yarakaguze arakagurisha, uwa kabiri arakagura akagurisha, nanjye nkagura ndi umuntu wa gatatu. Ako kazu rero kari kahamaze umwaka unarenga. Ndangije mbwira abayobozi ati rero nimuze munsinyire ngo ureke ari akazu, nanjye nere imbere nk'abadamu. Abayobozi b'umudugudu baraje baransinyira. Bamaje kunsinyira haciyeho misi batanze akajagari. Akazu kanjye nanjye havamo umudamu umwe arakohereza ku karere baravuga ngo ni akajagari. Ndangije nibwo navuze ni ese ko nyiguze nkabwira abayobozi bakansinyira babizi kandi aribo batanga n'ibyo byangombwa byo kubaka iyo nzu, kuki batandenganuye ngo bambwire ngo iyo nzu ni akajagari witanga amafaranga yawe? Nibwo nabivuze mpamagara ku karere ndabibabwira barambwira ngo baramfasha kuri icyo kibazo. Mbibwira na Gitifu w'umurenge arambwira ati nibasanga atari akajagari humura turi bukurenganure. Gitifu w'akagari nibwo yahise ahagera bari gusenya ubujagari. Abaturage baramubwira ati iyo nzu imaze imyaka n'imyaniko, uwo mudamu ayiguze 1,300,000 nimuyisenya barateza ikibazo. Yemwe na Sadara amubwira ati iriya nzu nimuyisenya bizababera ikibazo. Gitifu yanga kumva ngo kuki tuba twayiguze tutamubwiye, nyuma havuka ikibazo tugatangira kuvuga ibibazo. Nagiye no ku kagari njya kubibasobanurira yanga kunyumva. Sede niwe nabitekerereje ndabimubwiye. Kuba yarayisenye nta kindi kintu cyari kibyihishe inyuma ni amashyari n'amahererekane abari mu mudugudu bavuga ngo umuntu yateye imbere bakagumya kubisunikiririza. Ariko njye nararenganye ndumva mwandenganura kuko mfite n'impapuro hano nayiguriyeho n'uwa kabiri yayiguriyeho. Mama yarambwiye ati meya ati ngwino tujyane ati dore inzu yanjye barimo kuyisambura ati na Gitifu arahari ati igihe yubakiwe urakizi. Njyewe ndavugisha ukuri turaturanye ariko sinkoresha mivumbi kumuvumba, ntabwo muvumba nta purampa ariko baramurenganyije yatanze aye agira ngo yiteze imbere, none baje kumuhohotera. Nakurikiye Gitifu ntiwe giti ayo mabati yagakirura yajyanye bayamwamburiye mu nzira amwe aragaruka, amabati amwe barayagaruye njye naje gusubira inyuma njya kwa Gakire. Gakire arambwira ati meya wabivuzeho iki banyita meya ni ukuri. Nti rero ikintu nabivuzeho ni uko umudamu yambwiye ngo nzigiye yubakiwe ntariko sinari nkizi. Akomeza avuga ko icyivuzo cye ngo ari uko yahabwa uburenganzira akaba yakongera akizamura inzu ye. Icyifuzo cyanjye ni uko bandenganura nkabona ako kazu kanjye nari niguriye. Yewe ntiriwe nanabagora njyewe nakongera nkagafandafandika nk'uko kari karimo, bampaye uburenganzira bwanjye. Biramutse bidakozwe n'ubundi ubwo ngubwo baba bampohoteye bakansubiza inyuma nk'umudamu wari uri gutera imbere watewe n'inkunga na Madamu Jeannette Kagame, baduha amafaranga yo kwiteza imbere 150,000 kandi bakatubwira ko tuyakoresha neza. Nanjye ubwo numvaga yuko nteye intambwe mu badamu bari gutera imbere. Nubwo umuturage tugaragaje akarengane ke ku murongo wa telefone twavuganye na Nibizi Jean Claude umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali atubwira ko atari ko biri ngo ko nakarengane yakorewe, ngo ahubwo ko uyu muturage aguze inzu ngo akaza kongera ingano yayo ko nuko nyuma ikaza gusenywa ngo muri gahunda yo gusenya akajagari. Mfite amakuru yuko yaguze ngo inzu bandika ko ari inzu ariko ari tuwarete. Iyo tuwarete iza guhindurwamo iki? Inzu yo guturamo. Abana agiye kuri tere basanze tuwarete yarayisibye, icyari tuwarete aragisiba ashyiramo inzu yari ubwo yabikoze icyumba na shambrete na saro arongera acukura indi tuwarete. Hanyuma iruhande rw'iyo tuwarete bahasanze undi mwobo wa tuwarete agamije kugira ngo na ya tuwarete yari afite ayisibe ahindure n'inzu akomeze muri bizinesi agenda agurisha. Ibyo rero ntabwo abantu babyemera, ntabwo byabaho. Ni nacyo gituma iyo yita inzu yagize gute yavanywe kubera ko yari yabikoze mu buryo bunyuranyije n'amategeko.
Uyu muyobozi yakomeje avuga ko abaturage bemerewe ibyangombwa byo gusana mu gihe babisabye kandi bakaba nabo banasabwa kwirinda gukora ibinyuranyije n'amategeko. Janvier Kamanzi, Semigabo, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mubyeyi, nuramukugize umugisha wo kubyara, urangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze. Iturize maze ubihaye muri Iturize Weho Shop. Niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, renjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasahani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza akuze. Muri Iturize Weho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. By'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Iturize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafiritiri eshatu z'amazi. Dusanga umujyi wa Kigali muri downtown muri etaje ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Dukomeze mu nzira y'iterambere na Leaf Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, Liver Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Igisubizo cy'uruhu rwiza, igisubizo cy'umubiri ukeye, cyangwa uruhu rwari rwarakunaniye, n'uburanga product. Uruganda rugatunganyiriza amavuta yo kwisiga n'amasabune y'ubwoko bunyuranye ruherereye ku bimera by'iwacu mu Rwanda. Mu tugane turaho uburanga Herbal Jelly, amavuta meza afasha umubiri wawe guhorana umwimerere wawe. Uburanga Castor Oil nayo ni amavuta meza cyane akorwa mu mbuto z'ikibonobono, arica akanarinda imvuvu, umusatsi ukarambuka kandi akawurinda gupfuka byatera uruhara rw'imburagihe, ndetse akanarinda iminkanyari ku mubiri. Vaseline n'isabune y'amazi nabyo birahari. Dore glycerine nyayo wafunguza amavuta n'irimo igikakarubamba, igafasha uruhu rwawe guhora rusa neza, washaka ukanayisiga yonyine kuko yoroshya mu biganza n'umubiri muri rusange. Tubafitiye kandi n'amasabune yo gukaraba, uburanga Herbal Soap nayo yiganjemo igikakarubamba gifasha uruhu kubona vitamine A, B, C, calcium na potassium bifasha uruhu guhora rutohagiye. Uburanga products bafite hand sanitizer, umuti wagenewe kwica udukoko. Amavuta n'amasabune by'uburanga murabisanga mu maduka yose hirya no hino mu gihugu no ku cyicaro cy'uburanga products Musanze mu murenge wa Nkota. Muduhamagare tujye inama, uburanga bwawe niko gaciro kawe. Uburanga mama. Kuryama heza ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi, ni uko wararebye kure ugahitamo matera zifite ireme zikorwa n'uruganda rumaze kugira uburambe rubakorera matera za Relax Foam na Dada Mattress. Abifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu, mwadusanga mu mujyi wa Kigali ku ruganda rushya rwuzuye mu karere ka Gasabo, utambitse ibumoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana. Abifuza kugura kuri detaye ni mugana acururizwa matera hirya no hino mu gihugu, mubaze matera za Relax Foam na Dada Mattress. Barangura matera nyinshi ntimugire ikibazo kuko tubafite imodoka zibagereza matera hirya no hino mu gihugu. Ku bindi bisobanuro mwamagara kuri telefone 0788 64 2828 cyangwa se 0788 45 42 13. Nimutugane tubakirane yombi, kubaha serivisi nziza na kalite niyo ntego yacu. Wari uzi ko watumiza smartphone y'agahebuzo muri Tecno? Yes phone, tukayikugezaho iwawe. Hamagara 0788 21 13 25, utumize iyawe tuyikugezeho mu kanya nk'ako guhumbya. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto ku bwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion, ikagira ububiko bw'amajiga 128 yose n'izindi nyinshi. Tugushyirira amativirisi na aplikasiyo zose hifashishijwe imashini yabugenewe, tukanaguha garanti y'amezi 13. Uguze wese tumuha interineti y'ubuntu n'izindi mpano zitandukanye. Wanadusanga mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe hafi ya MTN Center na Airtel Center.
reka twerekeze makuru yiriwe avugwa hanze Rwanda twere mu gihugu cy'u Faransa aho muri iki gihugu umunyeshuri w'umukobwa w'u Faransa yemeye ko yabeshyeye umwarimu mbere yuko yicwa mu mwaka ushize 2020 Samuel Paty yishwe aciwe umutwe mu kwezi kwa 10 mu mwaka 2020 nyuma yo kwereka abanyeshuri ibishushanyo by'intumwa Muhammad amagambo ho mukobwa yavuze kuri uyu mwarimu yatumye ku mbuga nkoranyambaga habaha ibikorwa byo kwibasira uwo mwarimu uwo mukobwa ubu hakaba yemeye ko ngo atarari mu ishuri icyo gihe yicwa rya by'umwarimu Paty ryatumye u Bufaransa bugwa mu kantu ndetse mu gihugu habaho ibikorwa byo kumwibuka abayobozi ntabwo batangaje amazina y'uwo mukobwa w'imyaka 13 wabeshyeye uwo mwarimu mbere yari yabwiye se ko ngo mwarimu Paty yasabye abanyeshuri b'abayisilamu kuva mu ishuri mu gihe yari kubaherekana ibyo bishushanyo mu isomo ku bwisanzure mu kuvuga icyo umuntu atekereza no kubifatwa nko gutuka Imana kugeza kuri ubu ku mbuga nkoranyambaga benshi bagiye bamagana ibi ngibi aho ise w'uyu mwana ku mbuga nkoranyambaga yifashishije imbuga nkoranyambaga yatanze ikirego mu rukiko harego uwo mwarimu ndetse hatangiza n'igikorwa ku mbuga nkoranyambaga gishingiye ku byo yabwiwe n'uwo mwana we ku mbuga nkoranyambaga yavuze izina ry'uyu mwarimu witwa Paty n'ishuri ryisumbuye yigishagamo nyuma gato yuko yishwe abashinjacyaha bavuze ko ngo hari isano hafi ya hafi hagati yo kugumura abantu ku mbuga nkoranyambaga bangishwa uwo mwarimu n'urupfu rw'uwo mwarimu kugeza kuri ubu nk'uko yarasanzwe ngo abigenza mu myaka yabanje n'iryo somo ku bwisanzure mu gutanga ibitekerezo uwo mwarimu yaburiye abanyeshuri ko yaragiye kubereka ibishushanyo bya Muhammad abwira abumva ko bashobora guhungabanywa n'ibyo bishushanyo ko bashobora kuba basutse bakava mu ishuri uwo mukobwa ntabwo yakurikiye iryo somo ubwo ku mbuga nkoranyambaga hari abasabaga ko yirukanwa ku kazi mu gihe cyabanjirije icwa rye ubuyobozi bw'ishuri bwashyigikiye umwarimu Paty n'ubwo buryo yakoresheje mu gutanga isomo nyuma yaho perezida w'u Faransa Emmanuel Macron yahaye umuryango wa Paty umudari w'ishimwe wa mbere urutahindi yose mu Faransa mu guha icyubahiro uwo mugabo ibishushanyo by'intumwa Muhammad ahanini bifatwa nka kirazira mu idini ya Islamu ndetse abayisilamu babifata nk'igitutsi gikomeye iki kibazo gisaba kwigengesera by'umwihariko mu Faransa kubera icyemezo cyafashwe n'ikinyamakuru Charlie Hebdo cyandika inkuru zirimo gutebya cyatangaje ibishushanyo bya Muhammad mwaka 2015 ku biro byacyo i Paris abantu 12 barishwe n'intagondwa zabaheza nguni bihitirira idini rya Islamu nyuma yuko icyo kinyamakuru gitangaje ibyo bishushanyo ubwicanyi bufatiye ku byatangajwe n'icyo kinyamakuru no gucibwa umutwe kwa uwo mwarimu witwa Samuel Paty byakoze ku mutima ya benshi muri iki gihugu aho ihame ryitandukana ry'ubutegetsi bwite bwa leta n'amadini biri mu by'ingenzi mu biranga iki gihugu bijyanye n'iryo hame rizwi muri icyo gihugu leta ntabwo ishobora kujya mu bibazo by'amadini ku bw'ibyo rero ikaba idakwiye kugenzura ibivugwa igamije kurengera amarangamutima y'itsinda runaka mu gihugu cy'u Faransa aho mu yandi makuru hari kuvugwa hajyanye n'icyorezo cya COVID-19 kuri uyu umuryango mpuzamahanga wita ku bana UNICEF uvuga ko ngo abakobwa basaga miliyoni 10 bashobora gushaka abagabo imburagihe mbere y'uko umwaka wa 2030 ugera kubera ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Raporo y'umuryango yashyizwe hanze ikaba ivuga ko ifungwa rya hato na hato ry'amashuri, ibibazo by'ubukungu, guhagarika serivisi zimwe na zimwe kubera icyorezo, guterwa inda ndetse n'impfu z'ababyeyi kubera COVID-19 bizagira ingaruka ku bwiyongere kw'abakobwa bashyingirwa imburagihe. UNICEF ivuga ko na mbere ya COVID-19 hari abakobwa bagera kuri miliyoni 100 hirya no hino ku isi bari bafite ibyago byo gushyingirwa bakiri bato mu myaka 10 iri imbere nubwo hari ibihugu byashyizeho umuhate mu kugabanya ibitera ibyo byago bivuze ko hatagize igikorwa aho bakobwa miliyoni 10 bashobora kwishyingira kubera COVID-19 bakaza biyongera ku bandi bazishyingira kubera izindi mpamvu. Mu myaka 10 ishize nibura ku rwego rw'isi abakobwa bashatse abagabo imburagihe bagabanutseho 15%, aho kuba umwe muri bane nk'uko byari bimeze mbere baba umwe muri batanu.
UNICEF ikaba yavuze ko nubwo COVID-19 hari ibyo yangije byinshi akira amahirwe yo gutabara abakobwa bashobora kuba inzirakarengane z'ingaruka z'icyorezo cya COVID-19. Abakobwa bishyingiye imburagihe baba bafite ibyago zo guhura n'ihohoterwa ryo mu ngo ndetse ngo no kuva mu mashuri byongera kandi ibyago byo kubyara inda zitateganyijwe ibibazo bijyana no kubyara birimo n'urupfu kubera kwiheba guhabwa akato n'ibindi abakobwa bakunze guhura n'ibibazo byo mu mutwe ibiro ntaramakuru by'abashinwa bikaba byatangaje ko nibura ku isi hose abagore n'abakobwa bangana na miliyoni 350 bashatse imburagihe kimwe cya kabiri cyabo kikaba kiri muri Bangladesh, Brazil, Ethiopia, Ubuhinde ndetse no mu gihugu cya Nigeria. Reka dutumikire abatumye turagaruka mu kanya n'amakuru yiriwe avugwa mu mikino. Niko, agaciro k'uruhu rwawe wabukaze. Ukabukira usiga inenge mva mahanga iwacu hari abahanga bahanze akeza gakesha uruhu rwawe kakakuzamurira uburanga hitwa Shine. Uzi ukuntu glycerine ya Shine ifungura amavuta wisiga akafata ku mubiri neza, wanayisiga yonyine akagukiza wa mwera wananiye ayandi. Cyo kimwe na vaseline yayo ikesha abakuru n'abato bagasigara bashashagirana kurusha shenete ya zahabu. Si ibyo gusa, kuko igufu ry'isabune y'amazi yoza ibyombo bigasubira ibushya n'ibindi bikoresho byinshi by'isuku n'uburanga. Kubifuza kurangura mwaduhamagara kuri 0783 45 68 91 maze ibyiza bya Shine biriho ikirango cy'ubuziranenge cya RSB tubisakaze mu Rwanda hose. Shine, shashagirana nayo. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se ururwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisiga uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha 6 kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus, turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex, kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwe ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba. Si iyo gukaraba intoki gusa kandi, kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimantasiyo za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 0788 30 68. Turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex.